Umwe mu basore bakora mu bisheke biri hano ku nyengero za Nyabarongo uva mu mujyi wa Kigali usa nk'uwerekeza mu Bugesera ariko ku ruhande rwa Kicukiro mu murenge wa Gahanga ngubwo yamanukaga gatoya we nibwo yabonaga umurambo w'umusore uri mu kigero cy'imyaka 25 y'amavuko wahagamye mu migano niko guhita huruza bakaza bagakuramo umurambo wa nyakwigendera nk'uko aba babashije kuba bamukura muri aya mazi babitangarije itangazamakuru umuntu yaramanutse agiye piriya noneho rero arabimenyesha abaturage bahamagara ku murenge umurenge nawe nyine nibwo gutanga ubufasha bwo kwifashisha polisi iraza nibwije iraduhamagara njya kuzana ubwato kugira ngo tubyifashishe tumukuremo ikomere wari ufite bikanganye ni kumwe wenda aca mu ntuza mu migano ikaba yamukomeretse ntabwo yari muhamiyemo hano yaturutse rubiririye gusa twazanye na polisi marine batubwira ko tuza kubafasha kugira ngo tuvanemo mu murambo twebwe twabimenye mu masaha ya saa mbiri ko turi buzanane na polisi marine gusa uko namubonye yarangirikaye cyane bigaragara ko ashobora kuba amazemo nk'icyumweru umukuramo ntacyo twahamya kuko tumukuyemo aho yagiye munsi y'umugano hasi akaboko niko kari kari hejuru nyine tumukwegano ubwo ntabwo twagaragaye ngo turebe mu nda se cyangwa se ku maguru twateye dushyiramo shitingi yari yambaye umupira w'umutuku w'amaboko magufi n'ipantaro ashaka gusa n'iy'umugabo isura ye se yari ikigaragara ntabwo yagaragaraga yarangiritse gusa aba baturage bakomeza bavuga ko bitewe n'ibikomere uyu nyakwigendera yari afite ashobore kuba yaranizwe yarangiza akajugunywa mu mazi baba baramufashe bakamuniga bakamujugunyamo afite igisebe hano niba ari iki cy'amajombe nibyo tutamenya aha n'ururimi rwavuyeyo se rwavuyeyo BTN TV yifuje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Gahanga naho hagaragaye uyu murambo wa nyakwigendera gusa n'ibyadukundira ariko aba baturage babashije gukura uyu murambo wa nyakwigendera mu mazi bavuga ko yari yambaye ipantaro yenda gusa nka kaki ikindi kandi ngo umupira yari yambaye watukuraga ariho bifuzaga ko uwaba warabuze umuntu yajya kubaza inzego bireba ubwo BTN TV yahavaga polisi ishinzwe umutekano wo mu mazi izwi nka marine yari iri muri aka gace ndetse n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha na rwo rwari rugihari mu gihe hari hategerejwe ko umurambo wa nyakwigendera ujyanwa ahabugenewe nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali tubwo n'ukuntu bazikata ujya kubona umuriro urazimye uti wenda ni rega yabikubye kwa kwikangura uti ngiye hanze ugasagwa rusinga bakuyeho bivuze ngo rero kibazo dufite nica abajura aba baturage ni bamwe mu batuye mu kagari ka Nyabikiri bari kugaruka ku bujura bw'insinga buri kubakorerwa aho ngo bari kubyuka bagasanga insinga z'amashanyarazi zabo zacagaguwe ndetse abajura banazitwaye insinga barimo kuza ninjoro bakazikata bakurira ku mapoto bakazijyana barangiza kuzikata bakaza bagakata nizo kunza bagatwara ikibazo cy'abasambo rero bivuze ngo bameze nabi kugezaho n'izi nsinga baduha umuriro tukeneye ariko insinga bazimaze bakimara kuzishyiraho haciyemo icyumweru kimwe baratangiye imirindi nkuba bakuraho mbo nyuma yaho ubwo imirindi nkuba bumvise bari kubamugana cyane bakaza ku muturage bivuze ngo uru rusinga uko ururebu nawe ni ukuryama ataryamye nawe ni ukuza bakamucunga tubebwa n'ukuntu bazikata ujya kubona umuriro urazimye uti wenda ni rega yabikubye kwa kwikangura uti ngiye hanze ugasagwa rusinga bakuyeho bivuze ngo rero ikibazo dufite nica abajura hashize iminsi itanu narabyutse mu gitondo ncanye ngira ngo umuriro washizemo ndebye nsanga barukase nyine ndi gucana iturushi rya telefone iyo ashizemo umuriro nyine upfa kujya mu nzu utareba ku bantu batabizi se ko iyo tubyutse dusanga insinga zagiye turabyuka tugasanga zagiye tugasanga bazikebye kandi ni ahantu hose aba baturage kandi usanga bakomeza kwibaza aho aba bajura bibiza insinga bakura ibikoresho buririsha amapoto bikabayobera dore ko bavuga ko nta muturage wapfa kubarabara ipoto nta muturage waba avuye mu nzu kandi abona bimufitiye akamaro ngo waje kurira igiti aje kurira
aje kumanura urusinga nta kuntu yakurira ipoto nta kintu arafata yuriza ababyuri ababikurayo tuvuga yuko ari babandi bafite bya birenge buriza bajira hejuru bakoramo noneho bahigarindukiye bakongera bakabigurisha twe niko twavuga dukeka ko bashobora kuba hari umuntu umwe waba ufite ibyo bikoresho akaba ababera nk'umuntu nk'ikitsurebye ariko tuvuge ngo natwe turanekane kugira ngo niharamukafashwe mukanda ari umukozi we nuko mukanira umukwe kurusha wa mujura Munyaneza Jean Bosco umuyobozi w'ishami ry'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza ingufu z'amashanyarazi mu karere ka Gatsibo avuga ko iki kibazo nyuma yuko bakimenye ku bufatanye n'izindi nzego z'ubuyobozi bari gushakisha irengero ry'izi nsinga ndetse yizeza aba baturage bagezweho n'ubu bujura ko bazahabwa izisimbura izo bibye nta kindi kiguzi basabwe Icyo kibazo cy'abaturage bibwe insinga mu kagari ka Nyabikiri barakimenye dufatanyije n'inzego z'ibanze ndetse n'iz'umutekano icyo kibazo cyo twarakimenye tukaba turi gukurikirana kugira ngo hashakishwe aba barabigizemo uruhare ku babo bafite impungenge wenda bibaza ati ese tuzongera kwishyura bazadufasha badusubirize insinga wenda nk'uko byari bisanzwe ni kimwe abasubiza bo abaturage bo nta cyo kwishyura kindi tubasaba icya mbere tubasaba rwose ni inkunga yo kubirinda nawe ikiguzi cyo nta kindi twe nka REG tuzabifata nk'inshingano kuko abaturage twabasubiza serivisi naho ibigendanye no kuba hari abiyitirira iki kigo bakaba bakwiba abaturage uko niko yabigarutseho icyo twabasubiza ni uko igihe cyose babonye umuntu uri kuri ibyo bikorwa remezo kuko abakozi b'ikigo baba bafite ibirango bafite n'amakarita abaranga ariko ikigaragara cyo ni uko ubu bujura bukorwa amasaha ya nijoro kuba rero bukorwa nijoro urumva ni abantu baca mu cyuho bakaza kubyiba birashoboka ko hari n'ababa bagira izo nkweto ariko atari abakozi b'ikigo kuko biranye ibikoresho biboneka hirya no hino ariko turi gufatikanya kugira ngo umuturage wabona umuntu wese ahirahira kurira ipoto akwire kumwaka ibyangombwa bimwemeza ko koko ari muri ako kazi Ingwa zigera kuri zirindwi muri aka kagari nizo zimaze kwibwa insinga z'amashanyarazi mu gihe kitarenze ukwezi kumwe izo nsinga zose hamwe zikaba zibarurirwa muri metero zigera kuri 200 Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo Nabaturage batuye mu mudugudu wa Nyakabungo akaba ari mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko ikijyanye no kunoza imigenderano cyangwa se imihahiranire hari ikibazo kuri bo ngo kuko uwabatwaye moto cyangwa imodoka afite umuzigo yifuza kuvana ku muhanda mugari werekeza Nduba yerekeza muri uyu mudugudu wa Nyakabungo byaba ari nk'inzozi kuri bo ngo kuko ikiraro bifashishaga abaturage baje bagakuraho ibiti byari bicyubatse bakajya kubicana niho bahera batabaza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kubirebana ubushishozi ndetse ngo nabo ubwabo bakabigiramo uruhare iki kiraro kikaba cyakubakwa mu buryo burambye urambye w'iki kiraro nawo abaturage bakaguye kwisunga guterateranya bakagikora ubu ngubu urabona nk'ubu uje ahangana ushobora kuhatambuka urabona cyaracitse n'abandi n'uwo ari we wese n'uwabona umushyitse aje no kumusura ntiyabona nkanyira ni ikibazo cy'iki kiraro rero no kubwira ubuyobozi bugateranya abaturage bakareba uburyo iki kiraro cyatambuka bagitinda kikagira ntabwo bihenze ntabwo bigoye twabonye ku kiraro kiri hariya hepfo abaturage bariremye baragiteranya baragikora barakimenera kandi ntabwo gukora ubuvugizi bakagura ubukangurambaga abaturage baturiye muri aka gace iki kiraro bakagikora kuko birabangamye ubonye umubyeyi wari utambutse hano imodoka ye yabuze aho inyuza witewe n'iki kiraro cyasambutse kandi ntabwo bigoye Ese gikurwa ibiti bikurwaho n'abantu ibiti babishyiraho ibiti bagakurwaho n'ababikura bajya kubicana ikibazo kirazwi nubwo babitinda ntabwo bimaraho icyumweru rwose birasaba kugikora bakakimenera kikaba nyabagendwa nk'ibindi byose umudugudu w'ubuyu wose uracyari umudugudu wa Nyakabungo ndetse ko kirenga kikinjira hirya muri mu Gatagara ariko urabona niba abaturage nabo barasiganiye gukora ikiraro cyabo iki cyo ntikigombera leta da abatuyeyo uko nabyumvise ngo basiganira kugikora bashaka guteranya amafaranga ngo bagikore kuko urabona si ikintu ko hari hepfo hari ikiraro abaturage bikoreye kandi si na kimwe n'ibibi
abo burumva no gufasha leta naho asaba aba nawe rwo wabagira inama bateranya bagashaka nibiti byimbaho bakabashyizeho ariko imodoka n'inzira ntihere mu mfirigi kwangirika kwikirira mu bona hari cyo bibangamiye ku muturage kubijyanye n'imihahirane ndetse no kunoza ingendo umuturage usanzwe ntacyo kimubangamiye ho kuko arahataruka abafite imodoka ubwo nibo kireba kandi byanga bikunda barahari ahubwo umuturage wenda uhatuye uhafite nk'inza ashaka kwigurisha cyangwa ikibanza iyo umweretse nta muhanda umwereka nta nikira habona abona ko hatitwa ku muhanda iyo ahantu hitwa ku muhanda haba hari ikituma umuhanda uhura n'undi nta kiwutaruka n'umudugudu ubona ko utangiye guturwa n'abifite ariko nanone wakwibaza ukuntu iki kiraro abanyamaboko baba barananiwe kucyuyubakira bikaba ari ikibazo gikomeye cyane ku buryo hiyambazwa ubuyobozi ibi nibyo byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa aka kagari ka Gasanze ku murongo wa telefone bwana Ntihanabayo Antoine mu ijwi rye avuga ko nubwo nta gihe kizwi cyo gukora kino kiraro ngareka abaturage bashonje bahishiwe icyo kingamba zirahari turateganya kugikora mu buryo kubufatanye n'abaturage turateganya yuko twashyiraho akabeto n'amabuye kuko hari n'ibindi biraro byagiye bikorwa mu mudugudu cyane ku ruhande rw'umudugudu wa Gatagara na Nyakabungo hari ibyabanje kikubakirwa amabuye hagashyirwaho n'utudareke mu buryo burambye byazakorwa mu gihe kingana iki turateganya mu kwezi kwa cyenda n'ukwa cumi kuko twabiganiriyeho mu nama y'umutekano y'ukwezi kwa munani twakoze n'abayobozi b'imidugudu twabiganiriyeho rwose mu bufatanye n'abaturage rero ikiraro nacyo tuzagikwa kuko hari ibindi byanakozwe muri iyo midugudu yombi kandi bishatsemo ubushobozi bw'ako kanya bagahita banabikora n'ibindi byo nabyo nizera neza ko tuzabikora rwose bashonje bahishiwe iba abaturage babitangaje mu gihe badahwema gukangurirwa kugira iterambere nabo ubwabo bagizemo uruhare ariko nanone bakavuga ko uruhare rwabo rwagaragaye ngo kuko bari biyubakiye ikiraro cy'ibiti kandi bakaba banishyura abanyerondo ngo ariko ikibazo cy'umutekano muke wo kubona abaturage baza kwiba ibiti ku muhanda ku kiraro gifashishwa n'abatari bake ngo nabyo bikaba atari umuco wo gushima ariyo mpamvu basaba ko hakagombye gushyirwaho n'abanyerondo uwakongera gufatwa yangiza iki kiraro akabiryozwa dore ko no mu mategeko uwangije ibikorwa remezo hari itegeko rimuhana BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.